بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنا مبيري مبانجي كواشي ميراكوبا مغاشوه كوي تابيرا ينا ميدا سانزوي ينه كورسانجي مرجان غوا بإسلام رواندا توني سيغورا كوبا دو تانجي دو تيري ويهو غاتويا نيكيوازو كي كورا نابو هانغا موزيكو أكنشي كتورا هيرا abantu mu gihe bashaka gukora igihe. This meeting Ariko is being recorded. Turashimira Imana kuba dushoboye kuba dutangira, tukaba tugiye gutangira inama yacu. Nk'uko mwabibonye cyangwa se mwabigejejweho binyuze mu butumire mwabonye, nuko inama ari inama idasanzwe. Inama idasanzwe nk'uko mubizi iganira ku ngingo y'icyo yahamagariwe, bityo rero abanagira ngo nk'umwanya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda adusomere ibiri ku murongo w'ibyigwa, ubwo namusaba ko yahita anafatiraho kugira ngo ahite akomeza kugira ngo dukoreshe umwanya wacu neza. Mwabibonye ko twatangiye hari abantu bashoboye kugenda binjiramo batagenewe iyi nama. Twagerageje kugenda tubareba dufatanyije namwe, turabashimira kubakuramo. Ubwo niba ari umuntu tutashoboye kubona telefone yanditseho izina rye turizi, ubwo ari buze gusaba kugira ngo yinjire muri iyi nama. Ikindi ni uko ubutumire nyine nk'uko dusanzwe dutanga ubutumire, hari uwanatubwiye ko we ngo yabubonye agira ngo ni inama isanzwe y'abantu bose, yifuza nawe kuba yayikurikirana nta kosa ririmo. Ubwo rero ndumva nta mpamvu yavuga ngo two kudakora inama yacu, cyane ko n'igihe n'umwanya dufite utabitwemerera. Nagira ngo rero n'ijambo umunyamabanga nshingwabikorwa tugezeho ibyo tugiye kuganiraho muri inama. Murakoze. Murakoze nyakubahwa nk'uko mwabibonye ingingo nyigarukumbi igira iti gutegura n'ibintu bijyanye n'ingingo y'amatora kugira ngo babeho bayobozi b'abayisilamu bakomeza kuba abayisilamu mu Rwanda. Gusa muri iyi ngingo tukaganira ko ari ingingo ebyiri by'ukuri bibandaho. Hari ukwemeza izi komisiyo y'amatora nanone indi ngingo muri iki gice turaza guhuza inyito nshya n'amabwiriza y'amatora yemejwe n'inteko rusange tariki mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe ibihumbi bibiri na makumyabiri. Bavandimwe, muribuka ko twari twarigeze gutegura amatora aza gusubikwa ariko yasubitswe, twamaze kwemeza ingingo ijyanye n'amabwiriza y'amatora. Niyo mpamvu twashyizemo ko turi buze guhuza inyito nshya n'ayo mabwiriza yemejwe. Murabyibuka ko n'itegeko ngengamikorere nayo twahuje inyito. Twabaha nk'urugero kugira ngo byumve neza. Icyo gihe twari tukivuga ngo inama nkuru, ariko byamaze kuba inteko rusange. Aho bavugaga inama y'ubutabera, ubu byabaye urwego rushinzwe gukemura amakimbirane. Ntabwo ingingo twigeze tuzihindura cyangwa se nta n'ubwo ingingo zizahinduka zigize ayo mabwiriza y'amatora kuko yamaze kwemezwa, ahubwo ikiri buhinduke ni inyito gusa hagamije kuzisanisha n'uko itegeko shingiro rya Rwanda Muslim Community ibiteganya. Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda, murakoze. Izo ni zo ngingo turi bwigeho muri iyi nama. Wenda hari uwaza kwibaza impamvu ki izi ngingo ari zo washyize ku murongo w'ibyigwa,
ikijyanye n'amatora ni ibaruwa twakiriye ivuye mu buyobozi bw'urwego rw'imiyoborere RGB idusaba yuko impamvu zari zaratumye amatora atabaho ubu zitakiriho nk'uko mubizi twari twasabye ko twakora amatora muri 2021 ariko haza kugaragazwa impamvu n'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere y'uko amatora atakorwa kubera ibihe twari turimo n'izo mpamvu ubu rero ejo bundi nibwo twakiriye ibaruwa kuwa gatanu idusaba yuko ayo matora agomba gusubukurwa kandi akaba yakozwe kugera ku itariki 30 z'uku kwezi kwa gatanu ubu rero murumva ko ubwabyo igihe ni gitoya ni igihe ariko abantu baramutse bateguye ibintu neza birashoboka ko ayo matora dushobora kuyakora kandi tukayakora neza ari niyo mpamvu twahisemo ko twahera kuri inama nkuru y'urwego na ku nteko rusange kubera ko ari rwo rwego y'ukuri rukuru mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda kugira ngo rwakire ubwo busabe unabwemeze kugira ngo dutange uburenganzira ku bindi bikorwa bizakurikiraho bizagenda bikorwa nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa yari yabibabwiye ibijyanye no kwemeza abagize komisiyo y'amatora ndetse amabwiriza guhuza inyito murabona ko twemeje ariya mategeko mu gihe nabwo hari itegeko rivuga ko hari amagambo yari ari mu itegeko shingiro ryacu n'itegeko ngengamikorere nko kuvuga ngo inama rusange guhindura tukayita inteko rusange ibyo muribuka ko twabyemeje mu bihe byashize mu nama zashize ariko uyu munsi ririya bwiriza naryo ryari rikivuga inama rusange kandi ubu ni inteko rusange mu mategeko mashya tugenderaho ibyo ni byo abantu bagomba kwemeza iryo huzanyito kugira ngo bishobore kugenda n'itegeko ryacu ikindi ni bijyanye na komisiyo y'abagomba kudufasha muri iki gikorwa cy'amatora muzi ko hari abantu twari twaremeje mu bihe byashize muri ya nama igihe twashaka gukora amatora ariko uyu munsi abenshi batagihari ndetse n'abandi bagiye bagenda byabaye ngombwa rero ko bongera gushakishwa abandi bashobora kudufasha muri iki gikorwa iyo kizagende neza ubwo ayo mazina yo muri buze kuyagezwa kuyashyikirizwa kugira ngo mushobore kuyemeza wumva rero iyi nama yacu ntabwo iri bube inama ndende cyane ko umwanya twayikoreyeho murabona ko amasaha ageze saa yine z'ijoro ni amasaha bitoroshye cyane gukora inama ndende kandi n'ibyo twiga ndibaza ko atari ibintu birebire cyane ikibanze ni ugushyiraho no kwemeza iriya mpuzanyito y'amazina ari muri iri tegeko rigenga amatora no kwemeza abagize inama cyangwa se komisiyo y'amatora The recording has stopped. Uzano kusobanura ibintu neza adufashe. This meeting is being recorded. Murakoze nyakubahwa mu Rwanda bavandimwe bajyana abagize igihugu rusange muri Rwanda Community nk'uko nyakubahwa mu yari abivuze ibi dukoze cyangwa se inama iteganywa muri sitati y'umuryango ku ngingo ya 53 ndetse no mu itegeko ngengamikorere kuva ku ngingo y'ijana na 16 kugeza ku 42 niho harimo ingingo zose zijyanye n'itora yewe n'ibijyanye n'amabwiriza y'amatora yose asa nk'aho asanzwe arimo kandi yaremejwe nk'uko twabivuze usibye guhindura inyito gusa nyakubahwa Mufti w'u Rwanda nk'uko yari anabidusabye nanone twifuzaga kubasomera ibaruwa
twandikiwe n'urwego rushinzwe imiyoborere Rwanda RGB kuko ariyo rwego rwari rwaratubwiye ko tuba dusubiza ibikorwa by'amatora ni narwo rwatwandikiye dusaba ko amatora yasubukurwa ibaba yandikiwe nyakubahwa mufti w'u Rwanda tariki 26 y'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na 2024 impamvu yiswe gahunda y'amatora y'abayobozi b'inzego z'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda babwira kiti shingiye ku itegeko nimero 72 baye 18 byo kuwa 31 z'ukwezi kwa 8 2018 rigena imiterere n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere shingiye ku ibarwa yayo nimero 2021 yo kuwa 29 Mutarama ni ibarwa twari twandikiye urwego tusaba ko twakora amatora nanone ashingiye kandi ku ibarwa y'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nimero 2290 RGBSG 2021 yasabaga ko gahunda y'amatora y'abayobozi b'inzego z'umuryango yasubikwa kubera ingamba zari zarashyizweho zo kwirinda icyorezo cya COVID kanabamenyesha ko abayobozi b'inzego z'umuryango bari basanzweho bakomeza gukora inshingano zabo bandikiye mbasaba gusubukura amatora y'inzego z'ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda mboneyeho kandi kubasaba kutugezaho ingengabihe y'icyo gikorwa mboneyeho gushimira ubufatanye bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda muri gahunda z'iterambere iyi baruwa yanditswe kandi igasinywa n'umuyobozi mukuru wa RGB Dr. Usta Kaitesi nyakubahwa mufti w'u Rwanda bavandimwe bajyanama mugize inteko rusange nk'uko mubibona RGB yasabye ko igikorwa cyo gahunda zo gusohokora ibikorwa byo gusohoka by'amatora mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda byakomeza gusa nk'uko twabisobanuye n'ibikorwa byose byakozwe nk'uko twari twanabivuze ku gice cya mbere tugiye guhera ku bijyanye n'abagize komisiyo y'amatora itegeko ry'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda riteganya ko abakandida barambagizwa itegeko riteganya ko abakandida barambagizwa n'inama ya komite nyobozi bakemezwa n'inama y'inteko rusange mu nama rero ya komite nyobozi yateranye ejo tariki 29 Mata 2024 yari yemeje abakandida bagomba gushyikirizwa inteko rusange kugira ngo bemeze umukandida wa mbere wemejwe muri komite nyobozi ni uwitwa Habiyambere Sane uyu Habiyambere Sale asanzwe ari vice perezida wa komisiyo y'ubugenzuzi y'urwego rushinzwe ubugenzuzi bw'imari muri Rwanda Muslim Community ndetse ni nawe wari warahawe inshingano ubwo twari twasubikwa ibikorwa by'amatora bikaza gusubikwa n'icyorezo cya COVID komite nyobozi yifuje ko uyu Habiyambere Sale ari nawe waba perezida w'iyo komisiyo y'amatora ku rwego rw'igihugu uwa kabiri watanzwe umukandida na komite nyobozi yari Sheikh Rubona Muhammad uyu yari asanzwe ari imamu w'akarere ka Huye nawe yari yaremejwe nk'ugize
komisiyo y'amatora ubwo amatora mbere y'uko amatora asubira uwa gatatu yari Ndizeye Djaula uyasanzwe ari umurezi mu bigo by'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ikindi azwiho kuba ari inyangamugayo nawe byari byifuzwe ko inteko rusange iramutse ibyemeye umuryango wa komisiyo y'amatora ku rwego rw'igihugu undi muntu wa kane ni uwitwa Haruna Sadi twese turamuzi asanzwe yikorera ndetse ni umukoreramushake muri gahunda zigiye zitandukanye mu bikorwa by'idini inama ya komite nyobozi yari yifuje ko yaba umukomiseri muri komisiyo undi wa gatanu ni Shyirambere Yvonne Adji uyu nawe ni umukorerabushake usanzwe witabira ibikorwa by'idini abarizwa mu ihuriro ry'abayisilamu bize muri kaminuza y'Ubutare asanzwe yitangira ibikorwa by'idini nk'uko n'ubundi twari tubivuze nawe twari twifuje ko yaba umukomiseri muri iyo komisiyo uwa gatandatu ni Twagirimana Isa nawe asanzwe yikorera ndetse amaze igihe muri komisiyo y'amatora yagiye abikora muri manda yashize muri manda iri mu cyuyigihe nawe byari byifuzwe ko yaba umukomiseri muri iyi komisiyo undi wa karindwi ni Gashazi Asia nawe ni umuyisilamu kazi wikorera usanzwe witangira idini cyane asanzwe ari muri gahunda z'ubuzima akora arikorera mu bikorwa by'ubuzima ni umufarumasiyen nawe byari byifujwe ko yaba umwe mu bakomiseri muri abo bane bari muri komisiyo y'amatora nyakubahwa mufti w'u Rwanda bavandimwe bagize inteko rusange ya Rwanda Muslim Community abo nibo bakandida barindwi batanze urwego rwa komite nyobozi kugira ngo bemezwe n'inama nkuru murakoze murakoze cyane mumaze kumva amazina nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa abibakoreye cyangwa abibasomeye iyo igikorwa cyacu gishobore kugenda neza nuko tuba dufite abahagarariye amatora arimo abakomiseri bityo rero nkaba nagira ngo basubize ijambo niba hari igitekerezo cyangwa se niba mubona ko bidakeneye no twahita tubyemeza ariko nk'uko mubizi n'inama ubwo nagira ngo mbahe ijambo kuko nk'uko twababwiye ni isubukurwa ry'amatora iyo rero ibintu byiswe isubukurwa rimwe na rimwe bikorwa mu buryo budasanzwe kuko umwanya ubwabyo nk'uko mubizi urebye kugeza ku tariki 30 uvuye munsi ntabwo ari iminsi myinshi kuko harimo ibikorwa byinshi muzi ko amatora yacu ahera ku rwego rw'umusigiti akazamuka ku rwego rw'akarere urwego rw'intara no kugera ku rwego rukuru ari rwo rwa mufti murumva ko ni urugendo rurerure rero niyo mpamvu twabasabaga nk'inama nkuru nk'inteko rusange ko twakwihutisha ibi bikorwa twemeza abagize iyi nama cyangwa se abagize urwego rwa komisiyo y'amatora hanyuma tujye ku kindi gikurikiraho ubwo se mucyara dufasha mu buryo bw'abasaba ijambo kugira ngo tubahe ijambo ngo dufate umwanzuro urafunguye rero uwifuza kugira icyo avuga yasaba ijambo abari ku ikoranabuhanga bakamuha bagafungura mikoro kugira ngo amuge mwafungura mikoro mukavuga
tugeze ku mwanya wo gutanga ibitekerezo kuri iyi ngingo yo kwemeza abagize komisiyo y'amatora. Katano Yasini yafunguye mikoro, uhawe umwanya w'ijambo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Murakoze nyakubahwa Mufti w'u Rwanda. Ndi ku bwanjye aba bantu ndabona twabemeza. Bose ni inyangamugayo dusanga mu karere ka Ngoma Sadiko bemeza. Mamu wa karere ka Kirehe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam nyakuba mufti nanjye numvaga abo bantu twabemeza kuko numvishe nta kibazo tubafiteho. Barakallahu fikum. Mamu wa karere ka Kirehe nawe arabemeje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam tuwa barakat imam wa kare karwa magana tuguhaika umwanya w'ijambo. Murakoze kumenyeza munyakuba mufite u Rwanda. Abantu turabanze ngose n'inyangamugayo ubona uko no kwakwemeza ko akabare bazahagarika igikorwa cy'amatora mu rwego rwa Islam mu gihugu. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Yes. Gusa ibyaba byiza dukoreshe kuzamura ikiganza, bemeje twese tuzamura ibiganza byacu. Cyangwa se uwaba bibona ukundi akaba ari buvuga. Arubi wanukundi. Ubwo buryo bwa kabiri bwo kuba hari uwaba wibonaukundi ari we wagira icyo avuga byakoroshya iyi gahunda, bityo abatayabibona ukundi bikavuga ko bibaye consensus kuri bose. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Murakoze nyakuba mufti w'u Rwanda. Ikigaragara ni uko ntawibona ukundi ahubwo ngubwo wabyemeza mu bijyanye n'ubwi n'amajwi menshi abenshi twabyemeje. Murakoze. Ndabona nta watanze igitekerezo gihabanye n'abo batanze. Ndabona n'ibiganza ku ikoranabuhanga bari kugerageza gushyira kuri screen aya mazina yabo. Ibyo utabumvise neza ndabona yanagezeho mwabareba. Gusa ikigaragara abakandida bose uko ari barindwi bemejwe.
بسم الله الرحمن الرحيم. murakoze iyo ngingo tuyivuyeho nagira ngo tujye ku ngingo ya kabiri tubwire nayo kugira ngo yumve neza ibyo ingingo ijyanye muzi ko amabwiriza twari twarayemeje kuko twari twemeje bariya bakomiseri nyine bamwe bagenda bavamo ariko hari igihe twaremezaga muri kako bari twabonye amabwiriza ava muri mu rwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere yo guhuza itegeko ryacu n'itegeko rishya rigenga amadini ndetse n'imiryango yegamiye ku madini ryashyizweho n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere bibuka ko itegeko nshingiro twahuje inyito yamwe mu magambo ndetse n'itegeko ngengamikorere iri rero itegeko turi kuvuga none aha ni iri tegeko ry'ibwiriza rirebana n'iby'amatora harimo nanone imvugo zigihuye za mvugo zimwe twahinduye muri aya mategeko abiri bityo twagiye duhuza nta kindi cyakozweho itegeko riracyari uko ryari rimeze gusa icyahindutse ni izo nyito zagiye zihuzwa n'itegeko rishya cyangwa se n'ibwiriza ritanga umurongo kuri aya mategeko yacu ubwo rero nagira ngo Gitifu agire abisobanure mu buryo bwimbitse ariko anagaragaza biriya byagiye bihindukamo kugira ngo buri wese amenye ibyo agiye kwemeza ibyo ari byo hari uwakwibaza ko wenda ari itegeko rishya tugiye kwemeza cyangwa tugiye gusubiramo oya ntabwo ariko bimeze ijambo ni ryawe nta murakoze nyakubahwa mutwi abavandimwe rusange muri Rwanda Muslim Community kuko mufite yari amaze kubivuga buriya muri Rwanda Muslim Community tugira n'amahirwe iyo tugeze kuri izi ngingo z'amatora nk'uko twabivuze muri sitati mu ngingo ya 53 hari ibyo basobanura ku bijyanye n'amatora twajya no mu itegeko ngengamikorere kuva ku ngingo y'116 kugera ku ngingo y'142 naho ni ingingo zose zivuga ibijyanye n'amatora mu gutegura rero ibwiriza ry'amatora nta kindi cyakozwe usibye ko ari izo ngingo zafashwe zihurizwa hamwe byitwa ibwiriza rigenga amatora yewe n'indi ntambwe twateye ni uko abagize inama y'inteko rusange bose bari baryemeje ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 11 inama y'inteko rusange yari yateranye mu 2022 icyakozwe ubu ngubu rero ntabwo ari uguhindura izo ngingo ahubwo icyakozwe ni uko hahujwe gusa inyito twari twagerageje inama nkuru rusange aho twavugaga inama y'ubutabera yahindutse urwego rushinzwe gukemura amakimbirane ahavugwaga abashinzwe ingenzuzi byahindutse urwego rushinzwe ubugenzuzi bw'umutungo ni inyito gusa zagiye zihinduka ariko rya tegeko mwemeje ry'amabwiriza mwemeje ni nayo yakomeje kuba yakwemezwa yagenderwaho muri aya matora tuzata tugiye gutangira mu minsi nyakubahwa mufti w'u Rwanda ndumva ko ubwanjye ntacyo twabivugaho cyane kuko n'ubundi iriya ari amabwiriza y'amatora twagejeje ku bagize inteko nkuru mbere y'uko babyemeza ndetse bose bari banayafite muri za ofisi zabo ndumva ahubwo habaho gutanga ibitekerezo keretse ari ababibona ukundi ariko itegeko ryo ibwiriza rya ryarebejwe murakoze cyane murakoze abanyamuryango abajyanama iri tegeko ntirizadufasha kugira ngo ridufashe kugira ngo amatora yacu tuyakore neza bityo abantu bumve ko rigendanye n'iyi komisiyo tumaze kwemeza kuko iriya komisiyo niyo igenda ikicara
ikadushyiraho noneho gahunda inoze izakurikizwa mu bijyanye n'amategeko tugiye kujyamo. Ni ukuvuga ngo niyo izadushyiriraho ikirangaminsi, uburyo itora rya mbere rizabanza ni irihe, rizabanza ryari, rizagenda bite. Ibyo byose ni bo rwa rwego rubifite mu nshingano nk'uko mwabitoye, mwanabyemeje muri rategeko, mwemeje mu kwezi kwa 11 muri 2022. Nk'uko rero babibabwiye no guhuza inyito nta kintu kigoranye kirimo. Ubu rero nabasabaga yuko mwaryemeza. Ndabona hari abamanitse kare bagaragaza ko ntacyo babona cyabuza kujya imbere, bakaba bemeje yuko harimo abemeje yuko baryemeje cyangwa wenda bafite ikindi gitekerezo. Ndabona Madamu Husna, sinzi niba ari ikibazo cyangwa wenda niba ari igitekerezo. Nagira mbahe umwanya wenda banza niba ari ukwemeza. Yes Mufti, nyakuba Mufti namezaga. Urakoze Husna. Igitekerezo cye ariko abumva bashyigikiye uburyo twabivuzemo bazamura ikiganza nk'uko aba batubanjije babikoze. Kuzamura ikiganza ni hano ni kuri screen, ntabwo ari ku mafoto. Mba munyabihu kanda nk'ushaka gutanga igitekerezo ikiganza kigeme gikoresheje ikoranabuhanga. Ni ikiganza gikoresheje ikoranabuhanga. Abavandimwe twabahaye umwanya wo gutanga ibitekerezo cyane cyane ku bafite ukundi babibona bibona mu buryo buhabanye n'uko twari tubi batangarije. Cyakora Mufti, njye nabonaga nanone hakunjye agashobora bwa buryo buvuga ko utabibona ukundi abantu bose baraba babyemeranyaho, kuko hari igihe kugenda bashakisha uko bashyiraho ikiganza hari abo byagora bitewe na n'aho bari. Ariko bibaye ko ntawe ufite igitekerezo kinyuranye n'icyo, byaba bisobanura yuko abajyanama bose baba babyemeje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanjye numve ku by'umuvandimwe Suleiman avuze Mbarushimana, abatabyemeye nibo batanga ibitekerezo ariko benshi twabyemeje. Nyakubahwa Mufti, niba ari indi ngingo twatera intambwe tukajya imbere inshallah, ariko twabyemeje. Asante umuyobozi wa komisiyo ya dawa n'imigenzo y'idini nayakoze. Nyakubahwa Mufti, twari twasabye ko ababibona ukundi bagiye ibitekerezo batanga ariko ntababigaragaje. Mubi mutwemeye rero duva ingingo ebyiri twari twifuje ko twaganiraho muri ubu buryo, zose abajyanama bigaragara ko bazemeje, haba mu buryo bwo kubyemera bavuga no kuzamura ibiganza na za inbox bari kugenda bandika. Murakoze abajyanama kuri izi maze kwemeza. Nta kindi twebwe twabuze turashimira nk'uko mwagiye munabigaragaza kuva mbere mutangira imirimo kugeza uyu munsi.
mwagiye mwijana ngo byagiye bigaragara ko ushake se n'ibako ryo kugira ku muryango wanyu kugira ngo ushobore gutera imbere ugere kuri byinshi bishoboka kugira ngo rero mbashimire ariko bamenyesha ko ikihuse turi bagezeho komisiyo imaze kujyaho imbere dufashe gukishyiraho itetezamisi ejo cyangwa ejo kubitabagezaho izo gahunda ariko birasaba kwitanga nk'uko musanzwe mwitanga uburyo iki gikorwa tugikora neza kuko twasize n'ibikorwa twagiye dukora byatanzitse kandi dusaba imana y'ukomeza kubaha imbaraga no kubaha ubushake no gukomeza gukorera idini yanyu kumenya kurangwa n'urukundo no kubaha inshingano zanyu ndetse nawe muyobora hari gahunda nyinshi cyane twakoze kandi nibaza ko n'imyitozo nibaza ko tuzasohokamo neza tukawukora neza icy'ibanze buri muntu wese ni uko usanzwe mukora hari ibintu byo kubigisha cyane hari igihe twazabasaba ibintu gitoya amasaha agoranye kuko bisanzwe ubundi mwajyaga mu iyo twabikoraga gutyo ntabwo mwatwinubagaho baratwuzuzaga ndetse tugakora ikigamijwe kikagerwaho neza abagira ngo bashimire rero kuko ibyo twari dufite w'ibyigwa muri iyi ntambwe idasanzwe cyari cyo kwemeza komisiyo bayigize kwemeza ririya huza gito ryakozwe muri ibwiriza rigenga amatora ibindi inshallah ejo nabwo cyangwa ejo bundi tuzatubagejeho izindi gahunda zikurikiraho mbashimye rero akomeze abarinde kandi akomeze abahe ibyiza n'ubuzima bwiza akomeze abahe gutera imbere ndetse n'abafite ibibazo bitandukanye twese akomeze ubugingo kandi akomeze duhe amahirwe yo kumenya gukora idini yacu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.